Muraho neza, mbanje kuba nabasuhuza mwebwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye ndetse hirya no hino, abandi badahwema rero kuba barakoze subscribe se cyangwa bakaba barakoze ku nzogera, ni byiza cyane. Nawe niba ukiri mushyashya ukaba utarakanda kwibuta subscribe, ni byiza cyane kuba wayikanda kugira ngo ujye umenya aho amakuru ageze. Rero ni amakuru rero tuba twinjiyemo rero aba yaragiye yararanze ibi byumweru se cyangwa amakuru aba yagiye acicikana hirya no hino. Rero nta yindi nkuru rero tugarutseho, ni inkuru y'incamugongo yakomeje kuba yababaza abantu benshi cyane. Ni inkuru igira iti: rero uyu ni umubyeyi rero byasaga nkaho yari avuye kuvoma, mu nzira zo kugenda rero akaba yahuye n'imbwa rero ikabasha kuba yamurya. Uyu mugore rero akaba yakorewe ubutabazi bwo kuba yajyanwa kwa muganga, ariko mu kuhagera agahita yitaba Imana. Rero ibi ngibi rero bikaba byabereye mu karere ka Ngoma. Rero uyu mugore rero bivugwa ko rero ashobora kuba asize abana batatu. Bivugwa ko rero uyu mugore rero umugabo we rero bisa nkaho yari yaramutaye, rero akaba yabanaga n'aba bana batatu. Umwana umwe akaba yitwa Claudine, undi akaba yitwa Claude, akaba afite n'undi mwana bita Ishami wari ukiri mutoya. Rero kubona abana nk'aba ngaba rero bigunze rero nta mubyeyi bagisigaranye, rero ibi ni ibintu bihita biguha ishusho rero y'uko uba ugomba kuba wagenza makeya. Bavuga yuko ko akabura ntikaboneke rero ni nyina w'umuntu. Rero iyo ubuze mama wawe rero uba ubuze byose. Nkubwira ati nawe rero umufite rero mufate neza cyane. Rero abaturage rero niho bakomeje kuba bavuga yuko ko izi mbwa rero bazica se cyangwa bakazirasa bakazivana muri aka gace. Nyuma y'aho rero mu Rwanda rero hagiye hakorwa ubukangurambaga rero bwo kugenda bahiga imbwa rero ziri mu mashyamba, bakabasha kuba bagenda bazirasa. Umuvugizi rero wa polisi rero yagize ati: iki gikorwa bagiye kugikurikirana kuko bavuze ko bagiye babwirana ko intara mu zindi ntara hose izi mbwa zagiye zirya abantu bagiye bazirasa, kuko n'imbwa akenshi na kenshi uba usanga ziba zitarororewe mu rugo, kuko akenshi na kenshi imbwa rero zakingiwe rero zo ntabwo ishobora kukurya ngo ubashe kuba wapfa. Rero reka nkomeze kugushimira rero uba wadukurikiranye rero wakanze subscribe kandi ukaba waduteze n'amatwi, rero uri uw'ingirakamaro cyane. Sharinga iyi nkuru rero ibashe kuba yagera no ku bandi. Rero reka mbabwire ati uwo mwabanaga ni Kwizera Jean de Dieu. Reka mbabwire ati rero mukomeze kugira ibihe byiza cyane n'abantu muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye, ndetse yaba ari abaherereye za Ngoma ndetse se cyangwa mu karere ka Nyanza mu majyepfo, za Ruhango na za Muhanga ntabwo twabibagiwe, twakwerekeza mu nce z'i Huye naho turabakunda cyane, muri Nyaruguru na Rusizi hose naho mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Tubwire comment muri comment niba iyi nkuru yabashije kuba yagukoze ku mutima, wisharinga abandi, utubwire n'andi makuru twajya twazabakoreraho tukabaha ubuvugizi bukabageraho.